Ni inkuru iteye ubwoba, ndetse ni inkuru imaze gushockinga igisirikare cy'u Burundi. Ni itangazo ryihutirwa cyane, ndetse byamaze kwemezwa. Igisirikare cya M23 cyamaze gushyira hanze abajenerali babiri b'igisirikare cy'u Burundi bamaze kugwa ku rugamba aka kanya. Ni inkuru iciye umugongo FDNB, iki gisirikare cy'u Burundi. Ni inkuru igeze Bujumbura na Gitega, benshi bifata ku matama. Ni agahinda gakomeye cyane. Urasobanukirwa byinshi cyane ku bijyanye n'uru rupfu. Ni imirwano ikomeye cyane iri guhuza igisirikare cya M23 ndetse n'ingabo z'Abarundi. Bisa nk'aho ingabo za leta ya Congo, FARDC, zamaze kujya ku ruhande, Abarundi bakagerageza kurwana uru rugamba nk'urwabo nk'uko babisabwe n'abakomandazi babo. Ibyatumye hari abasirikare bakuru bakuru mu gisoda cy'u Burundi baje gutanga amabwiriza ndetse no kumotiva aba basirikare b'Abarundi bari bakomeje kugenda bakubitirwa mu bice bitandukanye, nyamara aba birangiye bahaguye. Inkuru mbi cyane ku ngabo z'u Burundi. Ubu tuvugana, abasirikare b'Abarundi bakomeje kuba bahura n'uruva gusenya kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nyuma y'ibice bitandukanye, ahitwa Rumbishi, ahitwa Kamatare ndetse n'ahitwa Gashovu na Kabingo. Ubu tuvugana, ibindi bice byose byongeye kugwamo ingabo z'u Burundi zoherejwe guhangana muri uru rugamba, bisa naho rwamaze kubananira no kubagora mu buryo benshi bavuga neza ko budasanzwe. Igisirikare cy'u Burundi, FDNB, kugeza kuri aka kanya cyamaze gutangazwa n'urupfu rw'abasirikare bakuru bakuru baguye muri operasiyo zikomeye cyane z'intare za Sarambwe, aho bishwe urupfu rutunguranye. Amasasu menshi cyane yarashwe na ba mudahusha ba 23 nyuma yo kumenya igice giherereyemo aba basirikare bari baje, bari nk'abaje gutanga motivation ndetse n'amabwiriza y'uko urugamba rugomba kuvugururwa, nyuma yo kumara igihe kinini cyane, hafi icyumweru cyose, batsindwa ndetse banatakaza abasirikare. Iyi nkuru rero ikimara kugera kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi, asa naho yabaye nk'ukuyeho telefone bitewe n'ibyo yabwirwaga na bamwe mu basirikare bakuru bakuru b'igisoda cy'u Burundi, abarimo nka General Prime Niyongabo ndetse n'abandi bakomeje kugenda barwanya iki gitekerezo cyo gukomeza kohera ingabo kuri ubu butaka bwa leta ya Kongo. Ubu tuvugana, igikuba cyacitse, ingabo z'u Burundi zisa n'izaho zacitse umugongo neza neza. Ubu tuvugana, benshi mu barwanyi b'igisirikare cy'u Burundi bakomeje kugenda bagaragaza urwego rudasanzwe, rusa naho ari urwego rwo gusubira inyuma, mu gihe M23 ikomeje kwadvancinga mu buryo busa naho budasanzwe. Ubu tuvugana, ibice bitandukanye biri kuberamo imirwano, Abarundi basa naho bihaye ikiruhuko, ariko kandi ni ikiruhuko kirimo akababaro gakomeye cyane, ni icyunamo niko twabyita. Abajenerali bagera kuri babiri bari bari mu bakamandazi b'urugamba, dore ko aba batari banasanzwe kuri ubu butaka, bari boherejwe ku itegeko rya perezida w'igihugu cy'u Burundi kugira ngo bajye kureba aho biri gupfira, nyuma yo kumara icyumweru batsindwa, batakaza abasirikare benshi cyane, abandi bafatwa mpiri. Nyamara bakihagera, M23 yari yamaze gukurura amakuru, dore ko yaje kubarasa amasasu bivuga neza ko ari amasasu yarashwe na ba mudahusha, abasnipers bagera kuri babiri ba M23, nyuma y'uko aba basirikare bari bari inyuma y'abari ku mirongo y'imbere ku rugamba, bababwira uko bagomba gukora ndetse na système bari gukora, ndetse bababwira neza ko batongera gukora withdraw, ahubwo ari ukwadvancinga paka paka Minembwe. Ariko bije kurangira bahaguye, mu gihe abatangaga amabwiriza baguye ku rugamba, bahise bakurwa kuri iki kibuga cy'imirwano igitaraganya na bagenzi babo n'abari babacungiye umutekano. Bigeragezwa kugirwa ibanga, ariko byaje kurangira bimenyekanye ko hari abasirikare bakuru babiri b'igisirikare cya leta y'u Burundi bahaguye. Bivuga neza ko hari hoherejwe abasirikare bagera kuri batatu bakomeye, babiri burimo bahise bitaba Imana, icyatumye urugamba rusa naho ruhindura isura, maze abasirikare b'igisirikare cya M23 bahita babona imbaraga na avantage zo gukubita batababariye, kuko abasirikare b'Abarundi bari bamaze gutakaza abakamandazi bakomeye bari baje kubereka uko uru rugamba rugomba gutwarwa. Ubu tuvugana rero ni inkuru mbi cyane yamaze guca umugongo ingabo z'u Burundi. Abari hakurya Gitega na Bujumbura basa naho batangiye kwakira iyi nkuru, ariko kuyakira byagoranye. Iyi nkuru ikimara kugera ku butaka bw'u Burundi, bivugwa neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi, Generali Nyiricyubahiro Evariste Ndayishimiye, yamaze kuba ahita akuraho umurongo wa telefone, kuko yari atangiye guhamagarwa ku buryo bukomeye cyane n'abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi, bamwibutsa neza ko ibi ngibi bari babimubwiye, ko akomeje gukora amakosa akomeye cyane mu bijyanye no kugaba abasirikare kuri ubu butaka bwa Kongo. Abarundi, abaturage nabo bavuga neza ko batumva impamvu y'intambara bishoyemo. Ubundi Burundi ni igihugu kitari gikunze kugaragara mu ntambara iyo ari yo yose, ariko bakomeje kuvuga neza ko perezida wabo icyo azabazanira bazacyakiriza amaboko agera kuri abiri. Ubu tuvugana, Red Tabara nayo bivugwa ko iri kwitegura. Red Tabara, uyu mutwe w'ingabo ibarizwa mu ishyamba rya Kibira irwanya leta y'u Burundi, nyuma y'uko bivugwa ko General Evariste Ndayishimiye yayangiye gutaha, mu gihe abasirikare b'u Burundi bo bakomeje kugwa mu mirwano iri kubera ku butaka bwa Kongo. Aha Red Tabara isa naho irimo irasimbukira mu kirere, ndetse ikemeza neza ko iri kugenda imenya uburyo izi ngabo z'u Burundi zifitemo intege nkeya, nyuma yo gutakaza n'abandi basirikare bikaba byayorohera nayo kwa advancinga, dore ko ishobora kuba ifite umugambi ko leta y'u Burundi, mu gihe amatora y'umukuru w'igihugu ari gutegurwa, bishobora kudakunda ko Generali Neva yongera gusubira kuri uyu mwanya, ndetse ibintu bisa naho bigoye cyane. Ubu tuvugana, ibiturika bikomeje kugenda byumvikana, amakompora akomeje kugenda anyuranyuranamo. Igisirikare cy'u Burundi gikomeje kugenda cyakira inkuru mbi nyinshi cyane, ndetse aho benshi bavuga neza ko ibi byose biri guterwa n'imiyoborere mibi. Perezida General Evariste Ndayishimiye yakomeje kubwirwa amagambo mabi aremereye cyane n'abasirikare bakuru bakuru bafite aho bahuriye n'izi ngabo, kuko kuzohereza ku butaka bwa Kongo bisa naho baba batabyumva cyane cyane, ko nta nyungu babibonamo, kuko abo bohereje baba bazi neza ko nibura hafi 1/2 cyabo batari bugaruke. Nyamara bigakomeza kuba gutyo, hoherezwa abandi, hoherezwa abandi, bagakomeza kwibaza imperuka cyangwa se uko bizarangira. Benshi bemeza neza ko ingabo z'u Burundi zishobora kuzarangira ndetse zenda gushirira kuri ubu butaka bwa Kongo, mu gihe iyi mirwano yakomeza kuba ikindi gihe kirekire, dore ko benshi banemeza neza ko iyi mirwano itenda guhagarara, kuko M23 ntiyenda guteshuka ku nshingano zayo yihaye, ndetse n'igisirikare cy'u Burundi mu gihe cyakomeza kuba cyafunga umutwe bishobora kuzatuma abasirikare b'u Burundi bakomeza kugwa kuri ubu butaka ari benshi. Nyiricyubahiro General Evariste Ndayishimiye yongeye kwigira inama yo guhamagara General Sultani Makenga bwa kabiri, nk'uko bivugwa ko yigeze kumuhamagara, ariko ibyo yamubwiraga bisa naho bitemewe na M23. Uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi yigeze guhamagara General Sultani Makenga, amubwira ko bakora ikimeze nka swap cyangwa se deal isa n'iyo guhererekanya imbohe z'intambara, ndetse uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi yari yemeye kugira ibyo agereka birimo n'amafaranga, kugira ngo igisirikare cy'u Burundi kibe cyabasha kubona abasirikare benshi, imbohe z'intambara zafashwe na M23, ariko biza kurangira bidakunze. Ubu rero yongeye guhamagara kuri iyi nshuro, arasaba iki? Ibi turabifite cyane muri izi nkuru, ndabikubwira, uri buze kubisobanukirwa. Ibintu ntabwo byoroshye na gatoya ku mirongo y'imbere ku rugamba. Abarundi bongeye gusumbirizwa mu bice bitandukanye, kugeza ubwo perezida w'igihugu cyabo yatangiye gufata telefone agahamagara asa n'ugura inzira, asa n'usaba imbabazi. Nyamara uyu mugabo yongeye kwisama yasandaye. Yes, nibyo koko, ni ibisobanuro bikomeje kugenda bitangwa, ndetse ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane ku ruhande rw'igisirikare cya leta y'u Burundi. Ubu tuvugana, hari abasirikare benshi cyane bamaze gupromotingwa mu rwego rwa gisirikare, ni ukuvuga neza ko bongerewe amaranka cyangwa se amapeti. Ariko icyatunguye benshi cyane ni uko perezida w'igihugu cy'u Burundi yafashe uyu mwanzuro, ndetse akawufata ari uko abasirikare be bamaze kwitaba Imana. Abasirikare bamaze kugwa Minembwe na Mikenke muri iki cyumweru gitambutse ni benshi, ni benshi cyane. Ariko kandi harimo bamwe bafite amapeti by'umwihariko ya hafi ya senior officers, ndetse n'aba senior officers bagiye bagwa muri iyi mirwano muri iki cyumweru gishize, dore ko bahatikiriye ari benshi cyane. Uyu mugabo utegetse igihugu cy'u Burundi yigiriye inama ikomeye, benshi bavuga neza ko n'ubundi ntacyo biri bufashe aba bamaze kwitaba Imana, aba basirikare bamaze kwitaba Imana. Bose yabahaye icyubahiro, ngo abafata nk'intwari nk'uko yabyitangarije we ubwe nyirizina, avuga ko aba basirikare yabafashe nk'intwari ndetse abongereraho amapeti. Nubwo ibi yabikoze ariko, hari na bamwe imirambo yabo itaragera ku butaka bw'u Burundi cyangwa se ngo babe bashyingurwa ahandi aho ariho hose. Iyi ni inama perezida w'igihugu cy'u Burundi yigiriye nyuma y'uko amaze kubona neza ko bari kumushyiraho igitutu cy'uko atita ku basirikare be ndetse ngo abahe agaciro ibyo bakeneye, ndetse n'abaguye kuri ubu butaka ngo babe bashyingurwa mu cyubahiro. Ibi benshi bavuga neza ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi yabikoze asa n'ukwiyerurutsa. Abarundi benshi cyane ntabwo bemeraga ko ingabo zabo zirimo ziragwa kuri ubutaka bwa Kongo ku rwego babibwirwaho. Ibi byabakanguye, ndetse bavuga neza ko niba perezida w'igihugu noneho ari kwemera ko abasirikare be nawe bari gushirira muri ibi bice byo ku butaka bwa Kongo, aho bari guhangana na M23 na Twirwaneho, ari ibintu byamaze gufata urundi rwego. Abarundi bisa naho ibyo kubabwira ko wahaye amapeti abamaze kwitaba Imana ntacyo bibabwiye na gatoya. Bavuga ko wari ufite uburenganzira bwo kutabohereza muri iyi mirwano, nyamara ubikora nkana ku bw'inyungu zawe. Ibi rero nibyo bikomeje gutuma Abarundi bakomeza kugenda uyu mugabo bamucaniraho umuriro ku buryo bukomeye cyane. Perezida w'igihugu cy'u Burundi ubu tuvugana yabuze ayacira n'ayamira, bisa nkaho ibintu biri kumubaho ari ibintu by'ibitangaza cyane, nyuma yo kuzamura aba basirikare ndetse akivugira ko bagiye nk'intwari, nyamara bamwibukije neza ko hari abandi benshi cyane bafitwe na M23, hari indi mirambo myinshi cyane ishyinguwe mu byobo bisi imva rusange, nyamara nta mva rusange zirimo, ahubwo ni ibyobo byacukuwe byo gushyiramo iyi mirambo kugira ngo ireke kugenda ibangamira abaturage batuye kuri ubu butaka bwaberagamo imirwano. Ibi byose bamwibukije, bamubwira neza ko ibyo ari gukora bisa no kwiyerurutsa, kandi bamwibutsa ko umukuru w'igihugu cy'u Burundi bifuza atari uyu ukora ibijyanye no kuba yacuruza abasirikare b'igihugu. Ibi rero kubimubwira umukuru w'igihugu arimo arongera kwiyamamariza gutorwa mu matora ateganyijwe ku butaka bw'u Burundi mu gihe gito kiri imbere, bisa nkaho ari ukuza kumwereka neza ko batamwishimiye. Ubu tuvugana rero, ingabo z'u Burundi zikomeje zo kugenda zigaragaza imbaraga, ariko zitari nyinshi, kuko zikomeje gutikirira kuri uru rugamba. Ibintu bisa naho byakomeje gutuma benshi cyane bibaza ku migambi y'iki gisirikare. Ubu tuvugana ariko, ingabo z'u Burundi nazo zongeye kuba zimenya amakuru ko perezida w'igihugu cyabo nawe ari kubona ko ibintu byamaze kurenga ubwenge bwe. Ni mu gihe perezida General Evariste Ndayishimiye yongeye gufata telefone ye, agashaka uko yavugana na General Nziramakenga Emmanuel uzwi nka General Sultani Makenga, ubu tuvugana wamaze kuba avugana na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Perezida w'igihugu cy'u Burundi wakibaza ngo arifuza iki? Uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi yongeye guhamagara asa naho arimo aratakamba, yinginga cyane, arimo asa n'usaba M23 ko bagira ibiganiro bagirana, akaba yahabwa imbohe z'intambara. Ni ukuvuga ko ari abasirikare b'u Burundi bafatiwe muri iyi mirwano mu bihe bitandukanye, ariko bivugwa neza ko M23 ishobora kuba yamaze kumutera utwatsi, imubwira neza ko uretse n'abafashwe ndetse hagifatwa n'abandi. Ibintu bisa naho byagaragaje uyu mugabo w'igihugu cy'u Burundi, utetse igihugu cy'u Burundi, General Evariste Ndayishimiye, akomeza kugenda abona neza ko nta yindi choix. Yamaze kubibona neza ko uru rugamba basa n'abarutsinzwe, arimo aratakamba ngo arebe ko ingabo ze zafatiwe muri uru rugamba zaza kurekurwa. Inama y'igitaraganya y'abasirikare bakuru bakuru biganjemo aba senior officers gusa, ndetse n'abakuriye amadeparitoma atandukanye mu nzego za gisirikare, bose bateranye, ndetse na perezida w'iki gihugu cy'u Burundi abicaye imbere, kumuhata ibibazo bimwe bitabonewe ibisubizo, ndetse no kumubaza icyo atekereza ku hazaza h'igisirikare akomeje gutsembera ku butaka bwa Kongo. Ibi ni bimwe mu bibazo byaburiwe igisubizo. Bamwe bati uyu mugabo yari akwiye gusohoka muri iyi nama atakiri umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Aya ni amwe mu magambo yagiye akoreshwa, ndetse ahumvikanye gusakuza bitandukanye n'inama zari zisanzwe za gisirikare. Kubahana ndetse no kumvikana bisa naho byari ibyabaye ibyiyanga. Ubu tuvugana, perezida w'igihugu cy'u Burundi ariho igitutu gikomeye cyane, nyuma y'uko yamaze no kongera bamwe mu basirikare bapfiriye ku butaka bwa leta ya Kongo amapeti, ngo mu rwego rwo kubaha icyubahiro. Nyamara bano bamubwiye neza ko iki cyubahiro ntacyo kivuze ku miryango y'aba biciwe ku butaka bwa Kongo mu ntambara igihugu cyabo cyajyanywemo ku bwende. Ibintu birakomeye cyane. Inama ya état-major ishobora gusiga uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi abashije gutembagazwa ku butegetsi, dore ko yongeye no gukoresha iyi mvugo, aho avuga ko hari bamwe mu bayobozi ndetse b'inzego za gisirikare batamukunda, bakomeje kumugambanira. Yongera gushimangira neza ko bashaka kumutembagaza ku butegetsi nk'uko abivuga. Ibintu birakomeye rero. Ndakubwira byinshi cyane kuri iyi nkuru ibereye muri iyi nama yari ihuje inzego za gisirikare n'umukuru w'igihugu ndetse n'abashinzwe umutekano. Bisa nkaho yari igamije kurebera hamwe ikibazo gikomeye cyane cy'ingabo z'u Burundi zikomeje gutikirira mu Minembwe na Mikenke no mu bindi bice byo ku butaka bwa Kongo. Ariko bije kurangira mu by'ukuri umukuru w'igihugu cy'u Burundi abashije kudasobanura, atabashije gusobanura ibijyanye n'ibyo yabazwaga, ibyo benshi bavuga neza ko yashoboraga no guhita yeguzwa ari ibishoboka, cyangwa se kaza gushyirirwaho indi mirongo mishya ntarengwa, nubwo bisa naho bigoye. Ibi ndabikubwira, ariko ndahita nkugarura no ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hamaze kumenyekana akayabo k'intwaro zatwikiwe hariya neza mu mujyi wa Baraka, nk'uko ibingibi byatangajwe ku munsi w'ejo, ubwo igisirikare cya MRDP Twirwaneho ndetse na M23 bemezaga neza ko bahanuye drone ebyiri ndetse n'indege za kajugujugu ebyiri z'intambara hariya muri teritwari ya Fizi, hariya mu mujyi wa Baraka, aho bivugwa neza ko hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane. Ibi ndabikubwira, ariko sinabura kukubwira n'ibiri kubera Mikenke na Minembwe. Ibintu ntago byoroshye na gatoya. Reka duhere kuri iyi nkuru ikomeye cyane, inama rukokoma, inama yashoboraga gusiga umukuru w'igihugu cy'u Burundi atakicaye mu ntebe yubashywe kurusha izindi kuri ubutaka bw'u Burundi, intebe nyine y'umukuru w'igihugu. Ibibazo by'urufaya byiganjemo ibiremereye cyane, ibikomeye, nibyo bamwe mu basirikare bakuru bakuru bakomeje guhata uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi mu nama ikomeye cyane y'abashinzwe inzego za gisirikare ndetse n'umutekano kuri ubutaka bw'u Burundi. Bongeye kugaruka no ku kibazo cya Red Tabara, umutwe urwanya leta y'u Burundi wamaze kwisuganya. Bavuga neza ko bangiwe gutaha n'uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi, ngo bagomba gutaha ku mbaraga. Mu kureba, baje gusanga Red Tabara ifite imbaraga ndetse na bimwe mu bikoresho bikomeye, kuko imaze igihe kinini cyane ikorera imyitozo muri iri shyamba rya Kibira, kandi ni Abarundi barazi neza Uburundi, aho banyura ndetse n'ibyaborohera. Ibi byose bikomeje kugenda bituma uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi adasinzira. Benshi bakomeje guterwa ubwoba n'uko hari abasirikare bakuru bakuru mu gisoda cy'u Burundi bakomeje kuvugwaho ko bashobora kuba babarizwa muri Red Tabara mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane, bagakomeza no kunyuruza bimwe mu bikoresho bya gisoda bikoherezwa muri izi nyeshyamba. Ubu tuvuga n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi we yakomeje kugenda ahatwa ibibazo, ndetse yerekwa ko ibyo yakoze ari amakosa akomeye cyane yo kohereza abasirikare b'igihugu cy'u Burundi mu ntambara, akaba ari naho bakomeje gutitirira, maze bongera kumwibutsa neza ko kuba yafashe umwanzuro wo kuba yaha amapeti abiciwe kuri ubu butaka mu minsi ishize bitaza gukuraho agahinda gakomeye cyane k'imiryango yabo, ndetse n'igihombo igihugu kiba cyagize kuba igihugu cyakisanga mu ntambara nk'iyi ngiyi kitagizemo uruhare, ariko ku bw'inyungu z'umuntu umwe cyangwa babiri bikaza kurangira urubyiruko ruri mu ngabo z'igihugu zihatikiriye. Ubu tuvugana rero, bamwe bavugaga neza ko iyi nama itaza gusiga umukuru w'igihugu cy'u Burundi amahoro, ariko bisa naho bitararangira, kuko bamubwiye neza ko hawe amasaha ari hejuru, atari hejuru ya 24 kugira ngo aze kuba yatanze bimwe mu bisobanuro bw'ibyo yasabye. Nyamara mu gihe ataza gutanga ubusobanuro bufatika, uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi ashobora kuza kwisanga ababo mu nzego za gisirikare ndetse n'inzego z'umutekano basa n'abarakaye. Batakiri kumutinya nk'uko bisanzwe, bakomeje kugenda bamubwiza ukuri, bashobora kuza gufata imwe mu myanzuro ikomeye. Ibyahise bituma benshi bemeza neza ko uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi asa naho yamaze gushyiraho ingamba ze z'ubwirinzi ku ngoro y'umukuru w'igihugu, ku nteko ishinga amategeko ndetse n'ahandi hose. Bisa nkaho umutekano wakajijwe, abaharindaga bikubye hafi kabiri. Benshi barakeka ko uyu mugabo ari kwikanga igisa nka kudeta. Ibi rero ntacyo byaza kumufasha cyane, kuko bivugwa neza ko no mu nzego za gisirikare zose, hera ku basirikare bo mu kubarinda umukuru w'igihugu, ugere ku barwanira ku butaka no mu kirere, ndetse n'abandi bose habarizwamo benshi batari kumva iyi filozofi y'umukuru w'igihugu cyabo, bakomeje kugenda bumvira bamwe mu bajenerali ku butaka bw'u Burundi bafite kuba bagerageza guhindura iyi filozofi yo kohereza abasirikare b'u Burundi mu mirwano ku butaka bwa Kongo. Kuri ubu Burundi bukomeje kuba kabarore ndetse bugasebera kuri ubu butaka ku buryo bukomeye cyane. Bamwe baremeza neza ko ari bimwe mu bihe u Burundi bwabayemo bibi, ariko kandi biteye kugeza kuri ubu. Ibi byose biri kwegekwa ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi. Amakuru akemeza neza ko FDLR iri guhigwa bukware nanone ahitwa Fizi. Ubu tuvugana operasiyo ziranyuranyuranamo, amasasu ni menshi. Bisa naho M23 iri gusheringanaho n'ingabo za leta ya Kongo, abawazarendo, Abarundi. Ibintu birakomeye cyane. Ndakubwira, izi nkuru zose ndazifite hano, ni inkuru zigezweho ziri kuvugwa mu mutekano, politiki ndetse na diporomasi. Reka twinjire kuri iyi nkuru y'ikintu gisa naho kinyuze mu ngabo z'Abarundi neza neza, kikahuranya abasirikare benshi cyane mu gisoda cy'Abarundi, bivugwa ko bari bazanywe aribo baje kongera imbaraga basanzwe kuri uru rugamba. Ubu ngubu ese bari hehe, ko ibyabo bisa naho byamaze kugenda biba agatereranzamba? Ubu tuvugana ni amakuru agaragaza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyamaze kugorwa n'urugamba, kuko Abarundi bari bazanywe ari bashya, amakuru yemeza neza ko bazanywe ku munsi w'ejo, bamaze nabo kumera nk'aho bakubiswe n'inkuba neza neza, nk'uko biri kugenda bigaragara. Aba Barundi, inkuru zivuga neza ko bagowe n'urugamba, ariko ibi bitari bisanzwe ko M23 ifata icyemezo cyo kuza kurekura ibimeze nk'aho ari ibirokete binini cyane, ibikatiwusha byari byatezwe mu bice bitandukanye. Abirukanka bageragezaga guhunga, ariko bikaza kurangira baguye mu mitego ikomeye, ibiturika bigahita bibaturikana. M23 imeze nko gukubitisha inkuba neza neza izi ngabo z'u Burundi ziri muri ibi bice. Mu by'ukuri ni iki cyihishe inyuma y'iyi operasiyo? Amakuru aragaragaza neza ko operasiyo y'igisirikare cy'u Burundi yose yose yapfubye, mu gihe M23 yabatanze gukora ibyo yari yapanze. Aba Barundi bari bazanywe, amakuru aragaragaza ko bari biteguye ndetse bambariye urugamba, bagomba guhita berekeza ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ariko se kubera iki M23 yaje kubatanga? Ni amakuru y'ubutasi yatanzwe. M23 ifite uko iri kubona byoroshye amakuru y'ingabo z'u Burundi, bitewe na bamwe mu basirikare barimo ndetse n'abakuru bafashwe kuri uru rugamba mu minsi ishize. Mu cyumweru gishize twababwiye inkuru z'abasirikare b'u Burundi bafashwe ndetse bagacakirirwa kuri uru rugamba, bagafatwa ari bazima. Aba bivugwa neza ko aribo bari kugenda bamena amwe mu mabanga, imikorere ndetse n'imirwanire y'iki gisirikare cya leta y'u Burundi, maze bikaza korohereza M23 kuba yamenya amakuru, ndetse ikaza kugenda ikurura buri kimwe cyose kiri kuvugwa ndetse n'ikiri gupangwa n'iki gisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'izi ngabo z'u Burundi. Ubu tuvugana rero ni agahinda gakomeye cyane, telefone zirimo ziracicikana, ibyombo ntibiva ku gutwi, order ziri gutangwa zigapfa ubusa. Aba bari kwibaza icyo gukora. Abakamandazi b'ingabo z'u Burundi baherereye hariya ku butaka bwa Kongo bose basa naho bumiwe neza neza, nabo ubwoba bwabatashye, kuko barabizi ko mu bari guhigwa na M23 barimo. Abarundi benshi bati: "Ese izi ngabo zacu zavuye muri uru rugamba ko bisa nkaho zitazarutsinda? M23 ko tutigeze tubona yambuka umupaka ngo ize gutera cyangwa se irase ku butaka bw'u Burundi, atari uko itabishoboye, ko ibifitiye ubushobozi, ni iki gituma ingabo zacu zitikirira muri uru rugamba igihugu cyacu kitarimo?" Aya ni amagambo Abarundi bakomeje kwibaza, ariko bisa naho bari kwibaza ibidashoboka ndetse bitagomba guhagarara, kuko perezida w'iki gihugu cy'u Burundi we yarasaze, yarasizoye, yakomeje guhigira gufasha uwo yita best friend we. Ubwo ni perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Fatshi Beto, utegetse igihugu cya leta ya Congo. Ibintu ntabwo byoroshye. Ndakubwira none inkuru zigezweho nonaha zemeza neza ko M23 yongeye kwihanangiriza, irasiribanga, irasiribanga koko ibisirikare byari byihuje, ni ukuvuga ko ari FDLR na Wazalendo hariya za Masisi. Yongeye gusiribanga aba bagize iyi mitwe y'iterabwoba. Ibikorwa by'urugomo, by'ubwicanyi bakomeje gukorera abaturage bisa naho byamaze kugenda bishyirwaho akadomo. FDLR yatunguwe ku buryo bukomeye cyane na M23, icanaho umuriro, ibyaje gutuma bivugwa ko hari abandi basirikare ba FDLR bongeye gupfa, baguye muri iyi mirwano hano Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Ubu tuvugana rero, ahitwa Fizi ho ibintu birakomeye cyane, operasiyo zirimo zirakoragwa, ubuhuha burimo buravugwa, ariko kandi hari kuvugwa igisa naho ari ugushiringana hagati y'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse na M23. Ahangaha muri teritwari ya Fizi bisa naho imirwano yahimukiye, M23 mirafungura inzira zose, ndetse igenda isa n'iyongera kugota ibice by'ingenzi ku gisirikare cya leta ya Kongo. Abaturage baherereye muri uyu mujyi wa Uvira baremeza neza ko ubwoba n'igihunga aribyo biri kurangiza ingabo ziwukontorora, ni ukuvuga ingabo za leta ya Kongo ndetse zifatikanyije n'igisoda cy'u Burundi, hakazamo abasirikare ba Wazalendo benshi cyane nabo babarizwa muri uyu mujyi ndetse n'inkengero zawo. Gusa mu nkengero h'aba basirikare ba Wazalendo bamaze gusa naho bakuyemo, kuko ibyabo byari ugusahura ndetse no gufunga imihanda bakoresheje amabariyeri. Ibi byose M23 isa n'iyamaze kongera kubikuraho, maze inzira zikaba nyabagendwa. Ariko abaturage benshi bavuga neza ko izi ngabo zisa naho ziri guhuzagurika, zikanga baringa buri kanya, kuko bamaze kumenya neza ko intare za Sarambwe zifite bamwe mu batasi bakomakomeye bamaze kwinjirira uyu mujyi. Ibintu rero bikomeje gutera ubwoba ku buryo bukomeye cyane. Amakuru atugeraho aravuga neza ko igisirikare cy'u Burundi nikimara kwemera urupfu rw'aba basirikare babo bishwe n'izi drone za M23 ku rugamba, bishobora kuza gutuma igisirikare cy'u Burundi cyemera kujya mu isoni nyine ndetse n'ikimwaro, bakaza gufata imibiri y'abasirikare babo, kuko ubu tuvugana n'aho bari bakambitse, twakwita nka kampu cyangwa se ikigo gitoya cy'izi ngabo z'Abarundi, iki nacyo cyamaze kwigarurirwa nk'uko amakuru abigaragaza. M23 ikimara kuhatera ikoresheje drone, abasirikare benshi cyane bari bahari, amakuru yemeza neza ko bafashe umwanzuro wo kwirukanka amasigamana, bava muri ibi bice, bihita byigarurirwa n'intare za Sarambwe. Ubu tuvuga n'ingabo z'Abarundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bari kurwana bakoresheje imbaraga zose ngo barebe ko bakisubiza ibice bya Point Zéro. Kuva Abarundi baza gukurwa muri Point Zéro ndetse bagakurwamo 100% n'igisirikare cya leta ya Kongo, bisa nk'aho umusada ndetse n'ibindi byose bakiraga bitari kubageraho, ndetse n'ibyabageragaho bikabageraho bigoye ndetse nanone bituzuye, nk'uko amakuru abigaragaza. M23 ikimara gufata umwanzuro wo kwinjira hano muri ibi bice bya Uvira ndetse ikaza gufata na Point Zéro, bisa nk'aho yari yamaze kunoza umugambi wo kuburizamo imbaraga zishobora kuza guturuka inyuma zije gutanga umusada ku gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ngubu, ubu tuvugana, benshi bari kwemeza neza ko aho imirwano igeze, Tshisekedi icyo yakora ni kimwe n'ukwemera ko uru rugamba yarutsinzwe ndetse yahagaritswe, maze akaza kwicara ku meza akemera ibyo asabwa, kuko yanze gukora ibyo yasabwaga mbere urugamba rutarakomera, maze ngo M23 nayo ize kugira izi confidence zikomeye cyane, maze itangire kuba yakorana n'ibindi imiryango ishinzwe amahoro ku isi, nk'uko bigenda bitangazwa. Ubu tuvugana rero, M23 imaze gusa naho yatsinze Tshisekedi mu bijyanye na politiki. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo, amakuru arabagaragaza basa naho batagifite morale ku rugamba. Bisa naho iki gisirikare cya leta ya Kongo cyamaze gucika intege mu buryo bwose bushoboka, nk'uko amakuru n'ibimenyetso bikomeje kugenda bibigaragaza. Ariko benshi bemeza neza ko kugeza kuri ubu ngubu, uretse impfu z'Abarundi n'igisirikare cya leta ya Kongo, ubundi ibindi byose biri ku murongo. Prime ndetse n'ibisa n'aho ari agahimbazamusyi biri guhabwa aba basirikare kugira ngo barebe ko bashobora kwitwara neza mu bijyanye n'urugamba, ariko byagoranye cyane. Hakurya ku butaka bw'Igitega, aha ni mu bice bisanzwe bituwemo na perezida w'igihugu cy'u Burundi, amakuru avuga neza ko naho bitameze neza, kuko bisa naho abarinda umukuru w'igihugu ndetse no ku nteko ishinga amategeko n'ibindi bice bikomeye cyane by'ingenzi hariya. Byatangiye kugenda byongerwaho abasirikare bashya ku ngoro y'umukuru w'igihugu hose, nk'uko amakuru abigaragaza neza ko General Neva asa naho atizeye bamwe mu bo bayoborana iki gihugu, yemeza neza ko isaha ku isaha bashobora kumucunga ahugiwe mu bikorwa bitandukanye, bakaza kugenda bamutembagaza ku butegetsi, nk'uko yakomeje kugenda abitangaza. Ubu tuvugana rero, hano ku butaka bw'u Burundi neza neza, amakuru avuga neza ko ibintu bitameze neza cyane, kuko umukuru w'igihugu akomeje kwikanga ibisa naho ari ibigamije kumuhungabanya umutekano ndetse no kuba bamuhirika ku butegetsi, nk'uko nawe ubwe akomeza kugenda abyivugira. Inkuru z'agahinda aba Barundi barimo baravuga, ariko kandi ndi bukubwire nanone ibikomeye cyane byemeza neza ko i Burundi, i Bujumbura na Gitega, hatangiye propaganda zikomeye cyane. Benshi baravuga neza ko bisa naho ari ukuburizamo umugambi w'abaturage. Bivugwa neza ko bari bamaze gutegura imyigaragambyo ikomeye cyane igomba kuba i Bujumbura na Gitega. Ibi se byo birakorwa bite? Bigenze bite kandi ko urwaruka, ubwo nyine ndavuga urubyiruko rw'u Burundi, rwamaze gutangira gushyira igitutu gikomeye cyane kuri iyi ngoma ya General Evariste Ndayishimiye ikomeje kudahuriza n'abo bayoborana kumwe mu myanzuro igenda ifatwa? Ibintu bisa naho bitoroshye. Ubu tuvugana rero, i Gitega na Bujumbura, urubyiruko rwatangiye guhaguruka rutegura ikimeze nk'imyigaragambyo, ariko amategeko arakomeye cyane, bashobora kuza kwisanga batawe muri yombi. Ndakubwira ko i Kinshasa ubu tuvugana, perezida w'igihugu cya Congo Antoine Felix Tshisekedi nawe asa naho ubwoba bwatangiye kumutaha. Ibintu birakomeye rero. Reka duhere ku nkuru ikomeye cyane y'ibyamaze kubera Minembwe. Ubu tuvugana, amazina menshi y'abasirikare bafashwe uyu munsi ni abasirikare b'igisirikare cya leta ya Congo n'Abarundi, ariko Abarundi nibo bagiye bagarukwaho cyane. Ibi byose byakozwe na Twirwanaho, ndetse bivugwa neza ko yafatikanyije na M23 muri operasiyo zikomeye cyane zimwe na zimwe zagiye zikorerwa muri ibice bya Mikenke ndetse na Minembwe. Ubu tuvugana, Minembwe mu isantere, M23 ntabwo yahagaragaye, ariko Twirwaneho niyo yagaragaye iganira n'itangazamakuru, isoma amwe mu mazina y'Abarundi ndetse n'aho bakomoka n'imiryango yabo aho ituye, nyuma y'uko bari bamaze gupfira kuri ubu butaka. Inkuru iravuga neza ko mu gihe uyu mutwe wa MRDP Twirwaneho, izi ngabo z'Abanyamurenge zasomaga aya mazina y'abasirikare b'Abarundi bamaze kugwa kuri ubu butaka, ibi ngibi byahise biteza intugunda, imyivumbagatanyo interne mu gisirikare cya FDNB, ubwo ni igisirikare cy'u Burundi nyine. Amazina yasomwe ni amwe mu mazina menshi cyane yiganjemo urubyiruko rukiri ruto, abasore bavutse mu mwaka w'2022 bafite imyaka 24 ndetse n'abafite 23, nibo biganje mu bamaze kugwa kuri ubu butaka. Inkuru ibaza abasirikare b'u Burundi niba koko bazemera gukomeza gutikirira ndetse no kugwa kuri ubu butaka nyine bw'iki gihugu cya Congo, kuko hamaze no kugaragazwa imirambo myinshi cyane. Ubwo umunyamakuru yanyuzaga kamera muri zimwe mu nzira nyabagendwa, kuri ubu ngubu zisa naho zitakiri nyabagendwa, kubera ko imirambo y'ingabo z'Abarundi igaragara mu bice byinshi cyane ahangaha, kugeza ubwo bamwe bemeza neza ko aba basirikare b'u Burundi mu by'ukuri uwabashyingura yacoka, ndetse bagasaba Abarundi kuza gutwara mayiti zabo. Ubwo urugamba ruba rushyushye, Abarundi bamaze gucanirwa, imirambo y'abasirikare babo isigara hano ku kibuga cy'imirwano, ibintu bikomeza kugenda bibangamira abasanzwe bagenda muri iyi mihanda yerekeza Minembwe na Mikenke, kuko bavuga neza ko babangamirwa n'umunuko w'iyi mirambo y'ingabo z'Abarundi. Ibi byose birakomeza kugenda byegekwa kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi, benshi bavuga neza ko yakomeje kugenda arangara ndetse atita cyane ku bijyanye n'umutekano w'ingabo ze ndetse imbere mu gihugu, ahubwo agafata umwanzuro wo kohereza izi ngabo z'u Burundi hanze y'igihugu, ari naho zikomeje kugenda zigwira. Ubu tuvugana, bapfuye rero harimo abasore bakiri bato ndetse n'abakamanda babo. Bivugwa neza ko aba bose imirambo yabo ifitwe na M23. Igisirikare cy'u Burundi ntabwo kiratangaza ikintu icyo ari cyo cyose, ahubwo bavuga neza ko hatangiye ikimeze nk'aho ari ukutumvikana, aho abaturage batangiye kurakara ku butaka bw'u Burundi nyuma yo kumva amazina y'abana babo bamaze gupfira kuri ubu butaka bw'u Burundi. Ibintu rero ntabwo byoroshye. I Kinshasa naho haravugwa igisa n'aho ari bombori bombori, nyuma y'uko Tshisekedi yakiriye inkuru ko indege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yasaga n'aho yari yatiye Uburundi, bitewe n'uko order yatanze y'ibikoresho bya gisirikare itaramugeraho. Iyi ndege rero ikimara guhanurwa, nyuma yaho bivugwa neza ko hahise hatumizwa inama y'igitaraganya y'abasirikare bakomeye hano i Kinshasa. Bivugwa neza ko bagiye guhatwa ibibazo ku bijyanye n'ibikoresho ndetse n'ibihombo bikomeye cyane iki gisirikare cya Kongo kimaze iminsi kigira, ndetse aho bivugwa neza ko hashobora kuza kugira bamwe bakurwa mu nshingano, ndetse abandi bagafungwa bashinjwa kuba bakorana n'umwanzi bahanganye. Iyi nama bivugwa neza ko Tshisekedi ari we ubwe uza kuyiyoborera, ariko ni inama ishobora kuza gufatirwamo imyanzuro ishobora kumugwa neza cyangwa se ikamugwa nabi, ugendeye ku batumijwe muri iyi nama. Ubutasi bw'igihugu cya Kongo baravuga neza ko bushobora kuba bufite amakuru ko hari bamwe mu basirikare b'igisirikare cyabo, ndetse biganjemo abakuru bakuru, bakomeje kugenda bakorana n'umutwe wa M23. Intare za Sarambwe, Generali Nziramakenga Emmanuel, umugaba mukuru w'izi ngabo, ubwo yabitangazaga ko abasirikare be abenshi bagiye kwerekeza i Kinshasa muri pasoti y'abasirikare barenga 6000, ndetse biganjemo abo mu itsinda rikomeye cyane ry'ingabo zidasanzwe, abakomando. Ubu amarenga yatangiye kugenda acibwa, aravuga neza ko aba basore harimo benshi bafashe urugendo, ariko kandi babikora mu buryo bigize nk'abasivile bahetse bimwe mu bikapu, ariko ngo barapanuye cyane ku buryo kubitambika bisa naho bigoye. Ibi rero biraza kugaragaza iki? Ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo basa naho bari buze guhura n'uruva gusenya. Akazi gakomeye cyane k'iki gisirikare i Kinshasa kamaze kugaragara ko katari buze koroha na gatoya. Ubu tuvugana, ingabo za leta ya Kongo zifite akazi gakomeye cyane, kuko bamwe muri bo basa naho batangiye kugenda batanga amakuru, kandi bikaba bigoye kubamenya, aho Tshisekedi nawe yamaze kuvuga neza ko hari bamwe mu bo basanzwe bakorana barimo baramugambanira, ndetse bagakorana na haduyi. Ni ibintu bikomeje kugenda bituma ngo bashaka no kuba bamuhitana. Ubu tuvugana rero, karitsiye zisa naho ari karitsiye z'ingenzi hariya i Kinshasa, karitsiye ziba zisanzwe zituwemo ibikomerezwa ndetse n'umukuru w'igihugu, amakuru aremeza neza ko ubu tuvugana zatangiye kugerwa amajanja. Bamwe baravuga neza ko nta cyemeza neza ko ari M23 yatangiye izi operasiyo zigera hariya hafi na Kinshasa, neza neza mu nzira zerekeza kwa Tshisekedi, ndetse bamwe bagashimangira neza ko ubaye atari na M23, ari ababa bakorana nayo, ku buryo bamaze gushyira igitutu gikomeye cyane ku mukuru w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Inkuru igezweho aka kanya iragaragaza ibimenyetso byinshi cyane byemeza neza ko Tshisekedi we ubwe yamaze guca amarenga ko hari bamwe mu bagambanyi bari muri guverinoma ye ndetse no mu ngabo, dore ko byumvikanye neza ko no mu bashinzwe kurinda umutekano w'umukuru w'igihugu harimo igisa naho ari amatsinda abiri atari guhuza na gatoya, kandi ibi ntibyari bisanzwe. Ibi rero biragaragaza neza ko Tshisekedi, perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibyo ari gukora byose bisa nkaho biri kujya hanze ku buryo bworoshye. Iki gisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda gihura n'uruva gusenya. Amakuru kandi aravuga neza ko ubutasi bw'igisirikare cya leta ya Kongo bwamaze kuvumbura amakuru neza ko hari telefone zagiye zihamagara ku bayobozi ba M23 ziturutse mu basirikare babo bakuru, ndetse ngo hakomeje iperereza rikomeye cyane kugira ngo abasirikare bakuru bamaze iminsi bavugana na bamwe mu bayobozi ba M23 baze kugenda bamenyekana, maze babe bakanirwa urubakwiye. Ni iminsi mike ishize hasohotse raporo yemeza neza ko bamwe mu basirikare b'igisirikare cya M23, ariko kandi bakaba bakorana n'igisirikare cya leta ya Kongo mu ibanga rikomeye cyane. Ni ukuvuga ko M23 ifite abasirikare benshi muri FARDC. Aba rero nibo ngo bakomeza kugenda boroshya urugamba ku ruhande rwa M23. Benshi bati: "Ese n'ubundi uru rugamba Tshisekedi yarutsinda gute, mu gihe gukorana na M23 abasirikare be babigize nk'aho ari umwuga, kandi ari ibintu bisa naho ari ikizira?" Ibi rero birakomeza kugaragaza neza ko. Naho Tshisekedi yakongera guhindura itegeko nshinga, amatora ya referandumu akemeza neza ko azongera kwiyamamaza ndetse akanatorwa, nubwo bisa naho bigoye bitewe n'ibyatangiye kugenda bitegurwa. Aba bakavuga neza ko n'ubundi ingoma ye itazaramba, kuko harimo benshi basa naho batavuga rumwe, ndetse bamwe basa naho bakorera M23 ibyitso nk'uko bamwe babivuga. Ibi rero biragaragaza ibimenyetso byinshi byemeza neza ko Tshisekedi ubwe ndetse n'abamuri hafi basa naho batakifuza ko akomeza kuyobora iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu rero birakomeye cyane. M23 irumvikana ikomanga mu bice by'ingenzi by'iki gihugu. Ni amakuru avuga neza ko abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri bari kugwa kuri ubu butaka, barimo barababaza imiryango yabo ndetse n'inshuti n'abavandimwe. Ibi biragaragazwa n'Abarundi bakomeje kwiramata, bavuga neza ko leta yabo ikomeje kohera abasirikare mu mirwano nk'ubu ngubu, bakemeza neza ko ari imirwano igihugu cyabo kitakabaye giparticipamo, ndetse ngo kize kuba kigaragaza imbaraga ziruta ba nyiri imirwano, aribo gisirikare cya leta ya Kongo, cyane ko Abarundi bamwe na bamwe baragaragaza neza ko iyi mirwano igihugu cyabo kirimo ari imirwano ubundi isa naho idafite ishingiro. Abarundi bo nta kibazo bafitanye n'Abakongomani, bari basanzwe bahahirana kwambuka ku mupaka wa Gatumba ndetse n'uwa Kavimvira, Abarundi baza guhahira mu mujyi wa Uvira ndetse Abakongomani nabo bambuka hakurya. Byari ibintu bisanzwe, ndetse abaturage bafitanye ubushuti, bashyingirana. Bigaragara neza ko aba baturage nta kibazo na kimwe bafitanye. Ariko kandi icyaje kwitambika ubu bucuti bw'aba baturage ni iki gisirikare cy'u Burundi cyakomeje koherezwa na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Inkuru zitugeraho ziragaragaza neza ko abasirikare benshi cyane biganjemo abo Burundi bamaze kugwa kuri ubu butaka, abo mu miryango yabo bamaze guhaguruka ndetse bakagaragaza neza ko batewe ipfunwe ndetse bababajwe cyane n'ibikomeje gukorwa n'igisirikare cyabo. Bati: "Abakongomani basigaye batwishisha, bisa naho batakidukunda, badufata ko twabateye." Kandi nibyo koko, igisirikare cyacu cyarabateye ku butaka bwabo mu gihe bari guharanira uburenganzira bwabo binyuze mu gisirikare cyashyize hamwe kugira ngo kize kugenda kibohora abari muri ibi bice duhana imbibi. Nyamara igisirikare cyacu cy'u Burundi cyoherejwe na perezida w'igihugu cyacu byahise byica ubushuti ndetse n'ubuhahirane twari dufitanye n'aba babanyi. Ibi nibyo bikomeje kugenda bigaragazwa n'abaturage bo ku butaka bw'u Burundi, bakomeje kuvuga neza ko nubwo ingabo zabo zikomeje kugwa kuri ubutaka bwa Kongo, bikaba ari ibintu bibabaza cyane, ariko kandi ko byamaze kwangiza ubushuti n'umubano, ndetse bisa naho bitazongera no gushoboka vuba. Ibi rero bigakomeza kugenda bituma perezida w'igihugu cy'u Burundi, General Son Excellence Evariste Ndayishimiye, akomeza kujya ku gitutu gikomeye cyane nk'uko biri kugenda bigaragazwa. Ubu tuvugana rero, amakuru aremeza neza ko abasirikare b'u Burundi muri iyi operasiyo bari bateguye mu by'ukuri itigeze iba successful, ndetse ngo ibe yagera ku ntego nibura na 20%. Ibimenyetso byinshi cyane biragaragaza neza ko aba basirikare b'u Burundi ari bo babashije guhita batungurwa, mu gihe bari bazi ko aribo bagiye gutunguramo 23 maze bakayikubita hatanka bayirukankana cyane, mu gihe M23 batekerezaga ko iza gukora withdraw maze bakadvancinga. Byaje kuba bibabarisha nabi, kuko bumvaga neza ko M23 aho iza guhungira iza kwisanga yaguye mu maboko y'ingabo z'iki gihugu cya Kongo, nazo zagombaga guturuka mu bice by'inyuma ndetse imisozi iteganye na Kabunambo. Aha rero bivugwa neza ko ariho izi ngabo za leta ya Kongo zagombaga guturuka, zategereje ko ziza kubona aba basirikare ba M23 bagwirirana birukanka ngo zibasonge, ahubwo ntibamenya amakuru ko Abarundi bagombaga gutangiza urugamba. Baje kugwa mu mutego ukomeye cyane, kugeza kuri ubu no kuyikuramo bisa naho byakomeje kugenda bibagora. Ibintu bisa naho bikomeye cyane. FDNB ndetse na FARDC basa naho baguye mu mutego batari bazi, ariko kandi bari bateguye igisa naho ari imperuka, gushyiramo 23 hamwe ngo bakayicucuma nk'uko bari babipanze, nyamara byaje kurangira ibacucumye bo ubwabo. Ko igisirikare cya leta ya Kongo cyongeye gukoresha ibisa naho ari imbaraga nyinshi, ariko birangira bibaye iby'ubusa. Ni iki kiri gutuma ingabo za leta ya Kongo zitagishobora kwadvancinga n'umunsi w'umwe, ahubwo ugasangamo 23 irimo iracacambwa mu bice bitandukanye nyuma y'uko ibakubitiye mu misozi itandukanye? Ubu Abarundi bongeye kwambuka umupaka, basiga bimwe mu bikoresho byabo ndetse n'ibindi byinshi cyane bifashishaga mu buryo bw'urugamba, nyuma y'uko imirwano yari ibaye isa naho itunguranye muri ibi bice. Reka nkubwire byinshi cyane bimaze kuba muri operasiyo zikomeye cyane zitumye intare za Sarambwe zikubita Abarundi, maze basubira iwabo birukanka, ndetse ibisa nkaho bashobora kongera kugarurwa kuko bambutse igitaraganya, ndetse basa naho bagerageza nyine kuba bakiza amagara, kuko bagenzi babo bari bamaze kugenda bapfa kuri uru rugamba. Dore ntabwo byari byoroshye cyane. M23 yakoresheje imbaraga ku buryo bivugwa neza ko nayo yatakaje abasirikare gusa bari munsi ya batanu, nyuma y'imirwano yamaze amasaha agera kuri 4 yose. Gusa Abarundi bahaguye ni benshi. Ubu izi nzira ziracyagaragaramo imibiri y'izi ngabo z'Abarundi. Ni iki kiri gutuma ingabo z'Uburundi zikomeza gutitiriza ngo zirebe ko M23 yacika intege, maze zikayinyura mu rihumye, zikaza gukomeza mu bice byerekeza muri iyi nzira, imihanda yerekeza muri Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko ahagana mu mujyi wa Bukavu? Ibi rero bisa naho byabagoye, kuko ibice bitandukanye M23 isa naho yamaze gufunga inguni zose. Ubu tuvugana, M23 ifite ibirindiro bikomeye cyane mu mihanda ituruka za Kamanyora, za Kavimvira, ahantu hose bisa naho M23 yamaze kuhashyira défense zikomeye cyane, mu gihe Abarundi baba bibwira neza ko mu gihe baba bamaze gusa naho bacomotse ndetse bagasubizamo 23 inyuma muri ibirometero 5 gusa uvuye mu mujyi wa Uvira, ni ukuvuga ko ari ibirometero bigera kuri 2 nabyo bituzuye neza uturutse muri Plaine de Ruzizi. Aha hose bisa naho M23 yafite ingabo, mu gihe Abarundi baba bibwira neza ko mu gihe baba bacomotse muri iki gice bashobora guhita bagera aho bifuza kugera, ndetse bikabaha amahirwe yo kwerekeza mu mujyi wa Bukavu. Ariko biragoye cyane, biragoye, ndetse bisa naho bitanashoboka, kuko M23 ibi bice bifitemo ingabo nyinshi cyane. Ingabo z'u Burundi zongeye nyine gukubitirwa muri ibi bice, ariko kandi benshi bakaza kugaragaza neza ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri gikomeje kugorwa n'urugamba, bitewe n'uko igisirikare cya leta ya Kongo cyamaze gucika intege. Bafatikanyaga Wazalendo, ubwoba bwarazitashye kubera ko bagenzi babo bamaze kugwa muri uru rugamba muri iki cyumweru byonyine ni umubare munini cyane, igituma bafashe umwanzuro wo kuba bavuye ku mirongo y'imbere y'uru rugamba. Ubu tuvugana rero haratangazwa inkuru mbi cyane ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi. Bisa nk'aho Abarundi nyamara bashobora kuzikura muri iyi mirwano, bitewe n'uko bakomeje kuhagwa, mu gihe igisirikare cya leta ya Kongo cyaje gufashwa aricyo cyakabaye giparticipa ku buryo bukomeye cyane, ariko ubushobozi bwabo na n'ubu buracyashidikanywaho. Amakuru rero aratangaza neza ko ubu tuvugana ibintu bitoroshye ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Abantu benshi bakomeje kugaragaza ibimenyetso byerekana neza ko igisirikare cya leta ya Kongo aho burya gisa naho kirimo kirarwana ariko cyisubirira inyuma, kuko byagaragaye neza ko M23, mu gihe izi ngabo za leta ya Kongo zitari gukoresha ibitero binyuze mu kirere, uba usanga M23 iri kubadomina ku buryo butandukanye, ndetse ku buryo buteye ubwoba. 23 isa n'iyamaze gutanga umwitangirizwa, ndetse irabirukana mu bice bikomeye cyane, kugeza ubwo n'ibi bikoresho by'intambara igisirikare cya leta ya Kongo kivuga neza ko kitarageza ku mirongo y'imbere ku rugamba, nyuma y'uko ibyakoreshwaga birimo indege nyinshi cyane zagiye zihanurwa, izidahanuwe zikangirika ku buryo bukomeye cyane, kugeza ubwo M23 yafashe umwanzuro ukomeye cyane wo gutera ikibuga cy'indege cya Kisangani, ikahatsinda bimwe mu bikoresho byari kwifashisha, ndetse ibindi ikaza kubifata mu gihe byerekezwaga kuri ubu butaka. Ibi byose byamaze kuba intandaro ya crise ikomeye cyane y'ibikoresho bikoreshwa mu kirere ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Ubu tuvugana hakomeje kugenda hagaragara abasirikare benshi cyane b'igisirikare cy'u Burundi bagiye bagwa muri iyi mirwano. Ibyo benshi bakomeje kwegeka ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi, bakavuga neza ko uyu mugabo asa naho ari kugambanira iki gisirikare cye, nk'uko. amakuru ari kugenda abitangaza. Ubu tuvugana rero hakomeje kugenda hagaragara ibimenyetso byinshi bivuga neza ko igisirikare cya M23 ibice kiri kwigarurira byiganjemo ibishya, ari ibice Tshisekedi n'ingabo ze bashobora kuzarwana imyaka myinshi cyane batarabyisubiza. Ibi rero bikagaragaza gusubira inyuma no gutsindwa, maze ya leta ya Kivu igakomeza kwaguka, nk'uko abasesenguzi mu bya politiki bakomeje kugenda babigaragaza. Ubu tuvugana hashize iminsi irenga ibyumweru 2 ndetse Abanyamurenge, Minembwe na Mikenke batuje, batekanye, nta masasu abavugaho, kuko M23 bisa nkaho ifatikanyije na Twirwaneho urugamba barwimuriye kure y'aba baturage. Perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Fatshi Béton, uyu ni perezida w'igihugu cya Kongo, yongeye kuba nkaho akubiswe n'inkuba. Amabanga yose ari gutegura ibijyanye na referandumu yamaze kumenyekana. Benshi baravuga neza ko Joseph Kabila, wahoze ari umwe mu bayobozi bakomeye ndetse wanayoboye iki gihugu cya Kongo imyaka myinshi cyane, akaza gusimburwa na Tshisekedi mu mwaka wa 2019, ubu bisa nkaho Tshisekedi amabanga ye yose uyu mugabo ayazi, kandi uyu mugabo arabarizwa mu mujyi wa Goma, nk'uko bivugwa ko ari umwe mu ba hafi na M23, nubwo bitemezwa ko bakorana, ariko ni amakuru agenda avugwa. Ubu rero haravugwa ikimeze nkaho ari ugushyira Tshisekedi ndetse n'amabanga ye hanze, byatumye umugambi we wo kongera kwiyamamaza nk'umukuru w'igihugu ushobora kuza kwitambikwa, kuko icyitwa referandumu, amatora ari buze gukorwa kugira ngo abaturage berekane niba koko itegeko nshinga ryahinduka bakaba bakongera gutora Tshisekedi, cyangwa se niba agomba kuvaho hakaza kujyaho abandi, kuko benshi banavuga neza ko nta gikomeye yigeze akorera aba baturage, nabo ubwabo barabyivugira. Tshisekedi ubusanzwe umugambi yamaze kuwunoza, ndetse amatora ya referandumu ubu tuvugana agomba kuba, ndetse ibimenyetso byamaze kugenda bigaragara. Ariko kandi abaturage bo baravuga neza ko ibizava muri aya matora bikwiye gukorerwa igenzura rikomeye cyane, ndetse bakagaragaza byinshi cyane by'imbogamizi ndetse n'impungenge ko aya matora azabamo amanyanga akomeye cyane, kuko abaturage benshi cyane bagaragaza neza ko batifuza ko Tshisekedi akomeza kugenda ayobora iki gihugu cya Kongo. Ubu tuvugana rero uribaza ngo General Makenga ibi yabijemo gute ndetse agamije iki? Bisa nkaho General Makenga ari umwe mu bakiriye information z'ibanga zikomeye cyane, bishoboka ko zaturutse kuri Joseph Kabila, uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo. Ibyo ashaka kwifashisha ndetse n'amanyanga yose ashaka gukoresha kugira ngo ahindure itegeko nshinga bisa nkaho byamaze kugenda bimenyekana, bimwe byatangiye gushyirwa hanze, inguni zose bisa nkaho Tshisekedi atazifunze, ariko bisa nkaho ntacyo yari gukora, kuko uyu mugabo Joseph Kabila wayoboye iki gihugu imyaka myinshi azi buri kimwe, itegeko nshinga icyo rivuga na buri kimwe kurihindura icyo bisaba, uburyo byakorwamo. Ibi byose rero bisa nkaho ariyo mpamvu Tshisekedi byatangiye kumugora ndetse binamugonga. Tshisekedi kuri iyi nshuro bamusabye gukora ibintu ashyizemo ubwenge, ntaze gusa naho abikora akoresheje igitsure ndetse n'imbaraga, kuko ibi byo bishobora kumukoraho mu gihe abaturage bagaragaza neza ko batishimiye ko yongera kubayobora, nyamara amatora ya referandumu akaza kugaragaza ibitandukanye n'ibyo. N'ubundi bivugwa neza ko Tshisekedi yaba yisibiye amayira, kuba yakongera kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu byaba birangiye. Kugeza ubu itegeko nshinga rivuga ko Tshisekedi atemerewe kwiyamamaza indi manda, kandi koko nibyo, ariko kandi haba hari amahirwe y'uko ashobora guhindura itegeko nshinga, maze abaturage bagatora bavuga neza ko bamwifuza kandi ko ari we muyobozi bakeneye. Ibi rero mu gihe byaba bidakozwe, Tshisekedi akaza kugaragaza ko yongera kuyobora iki gihugu cya Kongo abaturage batabigizemo uruhare, nibyo bintu bibi bishobora kuba bimubayeho, kuko igitutu gikomeye cyane cyaba gitangiye ubwo. Ibyo ashinjwa byo ntibiravaho. Kuri ubu ngubu rero atangiye kugenda ashyirwa hanze, nk'uko amakuru abivuga, kubera kugerageza guhindura itegeko nshinga ry'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi rero birakomeza kugaragaza ko Tshisekedi afite imipangu isa naho ari imipangu yo kongera kuyobora iki gihugu cya Kongo uko byagenda kose, ndetse akaza gukoresha n'imbaraga izo arizo zose, ariko bisa naho bitari buze kumworohera, kuko batangiye kumutega imitego, amwe mu mabanga ye ndetse n'uburyo ashaka gukoresha byamaze kugenda bimenyekana.